we mwana ntabyo kwikanga hano nguye umwana namuze iki se noneho ibyawe nanje uyu munsi kumugaragara umwana nguye uva nkurusa ku debera kino cyana papa what tata ahunga wa gicuti papa winukira umwana mwana ndavuze ngo inukira umwana mwana igihe cyose nakuburiye wari uranga what imyaka yose wari waranyihishe ubusabana 11 n'igice mwite uratekereza ariko munyumvire munyumvire wallahi nibibi mu Rwanda koko ngiye umuntu kwangira amaze kwigera mu bungu it was at this moment that he knew ni biki byo bayaha cyabaye ari kurabibona unyumvire nibibi urungusi what mujye mu modoka tujye kubirangiriza mu rugo ntago ibari ibyo kuvugira mu oh ya gute twabirangiriza mu modoka cyangwa se mu rugo ntago byacubuka madam nana navuze ngo bajye mu modoka cyeka ngo